kuducenga, twabonaga akoresha ibintu by'uburiganya, kubera ko urebye nicyo yitwazaga, ugasanga arimo aradushyiraho ibintu by'amayeri, bitewe n'uko ari nabwo buzima ubona ko yari abayemo. Kuba ari umuntu wifata akiyita umupfumu, ngo ni umuvuzi gakondo, ngo afite amahembe, ngo afite iki, ngo ntawamutinyuka. Hari mu masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo mu kagari ka Kagugu ari mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, umupfumu usanzwe uzwi ku mazina ye ya Eliphaz Dusabimana yari amaze amezi agera ku 9 atishyura inzu yabagamo, agakangisha ba nyiri inzu ko ntacyo bamukoraho bitewe n'amagini afite yiganjemo amahembe n'ibindi byose ngo akoresha mu bupfumu bwe cyangwa mu buvuzi bwe. Ibi byaje gutuma aba baturage nabo igihe kinini bakoze barya karungu, bavuga ko kwihangana byarambiranye. Ngo n'impapuro wandikiye ubuyobozi ni nyinshi cyane ku buryo ngo noneho uyu mugabo n'uno mugore we bavuze ko igihombo bateje kitoroshye, maze bafata icyemezo cyo kwiyambaza inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano ari nabo bafashe iya mbere mu kuza gusohora uyu mupfumu wananiranye yitwaje aya mahembe ye. Byatumye ubuyobozi n'inzego z'umutekano ubwo zahageraga zibura uyu mupfumu Dusabimana n'umugore we bahasanga umukozi gusa, bifashisha telefoni igendanwa baramuhamagara ababwira ko adashobora kuza kubareba, nabo bavuga ko ikigomba gukorwa ari ugusohora ibyo bintu bye, nawe abikiriza adashidikanya ati nimubisohore. Ku ruhande rwa Karekezi Jacques nyiri iyi nzu ndetse n'umugore we baganira na BTN TV bagarutse ku gihombo ndetse n'izi nyandiko nyinshi ngo bagiye bamwandikira. Nitwa Karekezi Jacques, ngaba narubatse inzu mu Kagugu, mu kagari ka Kagugu mu murenge wa Kinyinya, mudugudu wa Kagarama. Inzu yanjye naje kuyikodesha n'umuntu witwa Dusabimana Elifazi. Nyuma anyemera ko ajya agomba kumpa ibihumbi 200 buri kwezi, ampa amafaranga kugeza ku 25 z'ukwa munane umwaka ushize. Nyuma yaho ngiye gutangira kumwishyuza ukundi kwezi kwakurikiyeho, atangira kuhimba ibinyoma. Atangira kuhimba ikinyoma cya mbere avuga ko igeze kumpa ibihumbi 500, ariko sinamwandikira kubera ko ngo yanyizeraga nk'umuntu nyiri inzu. Na rupapuro ntabwo namwandikiye, ariko mubwira yuko nyine nta kibazo tuzavana ku bukode. Ibyo byonyine bituma nyine kwiyambaza ubuyobozi w'umudugudu. Ubuyobozi w'umudugudu burayikurikirana bumusaba ko amvira mu nzu mu kwezi kwa cyenda. Binaniranye agenda bohereza raporo ku kagari. Bigeze ku kagari aragenda arajurira aravuga ngo ntabwo yanyuzwe n'ibyo umudugudu wakoze. Ku kagari bimara hafi amezi atatu yose bamushaka bakamubura, yaboneka akabi yaboneka umunsi wa mwatu tuzabona cyumweru gitaha ngira akabura. Bimara amezi atatu nawe akagari nako afata icyemezo cyo gukora raporo yo kujya ku murenge mu kwezi kwa 12 umwaka ushize. Ku murenge nawe byagiye bitinda kubera kutaboneka k'uyu mugabo kugeza magingo aya, kubera tariki 25 z'ukwa mbere niwo ubuyobozi bw'umurenge bakoze raporo bavuga ko agomba kuva mu nzu. Nibyo binyoma byose yagiye ashinja mpa kubyihanganira kugira ngo mbyemere amvire mu nzu. Kuri 25 z'ukwezi kwa mbere ntiyava mu nzu na nanone, acamo ukundi kwezi kandi abura kugeza 25 z'ukwezi kwa kabiri. Baramuhamagara araza arabeshya na none, ariko umuyobozi ngira warakurikiranye byose n'amadeni avuga ko mufitiye n'iki byose yongeraho ndetse n'amafaranga yose yahimbaga. Icyo gihe rero niyo polinani ubuyobozi bw'umurenge watanze bamuha iminsi 5 wa mbere yari mu kwezi kwa kabiri. Iminsi 5 kugeza kuri 30 z'ukwezi kwa oya kugeza ku tariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatatu. Nyuma baza kubihindura bavuga ngo noneho iminsi 5 n'imite yareka tumwe ukwezi na none. Kwezi rero ko bamuhaye bakwarangiye kuri 29 z'ukwezi gushize. Ariko n'intego za urwandiko murenge bamwongera indi minsi 25 kugira ngo bamufavorize, ariko nabyo biranga bigeze iyo tariki 29 z'ukwa gatatu mugabo ntiyavamo. Kugeza amanyingo uyu munsi niyo baje kumuvanamo. Ni ukuvuga ngo umugabo amaze amezi 9 ambera mu nzu,
kubuntu kandi buri kwezi yanyishyuraga magana abiri ni igihombo no kumuha amezi icyenda ni miliyoni imwe n'ibihumbi magana inani kandi hanumba nanjye ndakodesha ni ukuvuga hano narakodeshaga kugira ngo nsagure wenda nkodesha ahandi ndebe ko nabaho n'umuryango n'abana n'iki byose ni ukuvuga iki gihe cyose ni imibabaro gusa umuntu yabagamo ni byo ni ibibazo kwiyambaza inshuti n'abavandimwe ni ukubabara gusa yego umupangayi wacu yatuberaga mu nzu agomba kutwishyura igihe cyo kwishyura kigeze ntatwishyure twamubaza n'impamvu akagenda dushyiraho ibintu by'uburiganya by'amayeri menshi iyi nzu yose hamwe niyo ku muhanda byose hamwe yari abifite yabyishyuraga amafaranga yahishyurwaga amafaranga ibihumbi magana abiri ku kwezi kandi yari ayimazemo igihe kirekire nk'umwaka kuki yabacengaga mubona ikihe cyaha cy'ibyishimo kugira ngo umenye abacenga kintu bigera mu itabaza uyobora kuducenga twabonaga akoresha ibintu by'uburiganya kubera ko urebye n'icyo yitwazaga ugasanga arimo haradushyiraho ibintu by'amayeri bitewe n'uko ari nabwo buzima ubona ko yari abayemo kuba ari umuntu wifata akiyita umupfumu ngo ni umuvuzi gakondo ngo afite amahembe ngo afite iki ngo ntawamutinyuka ubwoba bwo ntabwo twagize kubera ko inzara yacu gusa inzira zo kongera kuyigeraho kwari kunyura mu buyobozi twagiye mu buyobozi igihe kirekire duhera mu nzego zo hasi tugera mu rwego rw'umurenge igihe rero bapanga igihe cyo kuza kudufasha hakaba hari izindi gahunda za leta zihutirwa ariko uyu munsi bari baje kudufasha ku ruhande rw'abaturage batandukanye baturanye n'uyu mupfumu dusaba imana bavuga ko ngo nabo bari bafite amatsiko yo kureba aya mahembe baganira na BTN TV bavuze ko nabo batunguwe n'uburyo ngo yavugaga ko nta muntu uzamukoraho n'aya mahembe ndetse ko nta n'ugomba kwegera inzu ye none bagatungurwa no kubona bisohowe ntabwo rwari urugo rwisukirwa ntabwo abantu barwisangagamo twamubonye gutya acuruza ariko ntabwo abaturage twakundaga kurugendamo bumva nyine bavuga ngo ni mupfumu niyo mpamvu abantu batisanzuraga hano cyane twebwe ikibazo nyine twamenye ko atishyura muri iyi minsi ari uko bagiye mu buyobozi bisakaye hanze muri twara ngo twari tuzi ko atishyura ariko urumva umuntu iyo muturanye utisanzura muri urwo rugo ntabwo aba ari byiza ubundi umuturanyi mwiza nta ntu wisanzura ukaba wabura nk'ikintu ukamubwira uti byagenze gutya nko kumva iryo zina ngo ni umupfumu abantu ntabwo bahisukiraga cyane ku ruhande rw'ubuyobozi bw'aka kagari ka Kagugu Bwana Mazimpaka Patrick ni umunyamabanga nshingwabikorwa wako yavuze ko nta kindi bakora nk'ubuyobozi uretse kuzabumvikanisha igihe umugabo azaba yabonetse ariko nanone ngo ibintu byo gusohorwa byari ngombwa nakoze yitwa Mazimpaka Patrick nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kagugu nk'uko mubibona twaje mu gikorwa cy'umuturage wanze kuva mu nzu barakodesheje hasize igihe kinini bamusaba kuva mu nzu ku neza yarananiranye yakiriwe n'ubuyobozi bw'isibo ajyaho ubuyobozi bw'umudugudu bamusaba kugira ngo ave mu nzu ku neza kuko nyir'inzu yari akeneyeho kuba amubwira ati ko twagiranye amasezerano akarangira nkaguha piriyave none ukaba utarabashije kumpa inzu yanjye bimeze gute barananiranwa baza ku rwego rw'akagari akagari natwe tukijyamo turabatumiza rimwe na rimwe mupanga yakabura ariko biba ngombwa ko dukomeza kwihangana dutanga komvokasiyo zindi kugeza igihe yaje kwitabira turamuganiriza we rero agaragaza ko ngo nyir'ubwite nyir'inzu hari amafaranga murimo tukamubwira tuti inama tukugira tanga inzu hanyuma numara gutanga inzu noneho nawe ukurikirane kuri ibyo bibazo uvuga ko ufite ariko adafite igihamya kuko twamutumye igihamya amasezerano mwagiranye ari hehe ko wamugurije amafaranga akabibura ati ni kuri mesaje kuri telefone ati dore yanditse muri ajenda yanjye tukamubwira tuti twebwe turashaka amasezerano agaragara kugira ngo tubakemurire ikibazo ariko mbere y'uko tujya muri ibi byose tanga inzu ye noneho ukomeze tugufashe mu gukemura icyo kibazo cyawe rero uwo mugabo ntabwo yigize abyemera tubakorera raporo ishyikirizwa ubuyobozi bw'umurenge twabandikiye tuvuga ngo utanyuzwe n'uyu mwanzuro ashobora kwiyambaza izindi nzego twebwe icyo twari twamusabye
nuko yatanga inzu y'abandi noneho agakomeza agakurikirana ibibazo by'amafaranga avuga ko yagurije nyirinzu niyo nuko rero kugeza uyu munsi umurenge wamwandikiye ibaruwa ya mbere mu kwezi ngira ngo kwa kabiri imuha iminsi yagombaga kuva mu nzu ntiyayubahiriza no mu kwezi kwa gatatu ahabwa indi yagombaga kurangira kuri 29 nyango yari iminsi 25 nabwo ntiyabyubahiriza tumusaba rero tumumenyesha ko uyu munsi agomba gukuramo ibikoresho bye agatanga inzu y'abandi nabwo ngira ngo turahageze dusanga adahari ubwo rero nk'ubuyobozi n'umwanzuro wari wafashe kuko hari delegasiyo yaje ihagarariye umurenge akagari n'umudugudu inzego z'umutekano dufatanya gukora iki gikorwa kugira ngo umuturage abashe kurenganurwa noneho undi nawe ubwo yakurikirana niba hari ikindi kibazo kigasobanuka neza ngira ngo ntabwo twapfa kubisohora gutyo gusa dushobora kubijyana nko ku kagari noneho bikabikwayo aramutse kubifata ibihano muzamuhanisha by'ibintu oya araza agafata ibintu bye nta kibazo n'icyo wabwira abandi baturage bagifite umutima w'ubwo kutava mu nzu batabasha kwishyura ngira ngo ibyo bibazo duhura nabyo turazakira tukabumvikanisha kandi bakabikemura ku neza ariko harimo n'abagorana nk'uyu nguyu ngira ngo hari n'ikindi kibazo nacyo turi bujyemo nabo babaye babiri banze kuva mu nzu z'abandi ubwo rero icyo dusaba abaturage tubabwira ni uko bagirana amasezerano na nyir'inzu kandi bagatandukana neza ku buryo n'ikindi gishobora kumukenera bagakomeza bakabana nk'abavandimwe nk'abanyarwanda muri rusange n'undi wese uzagerageza kutumvikana n'umupanga yiwe muzabikora nk'uko nguko ni ukuvuga ngo iyo tubanza kumugira inama uhereye ku rwego nk'uko nabikubwiye hari igihe urwego rw'umudugudu akagari twese dufatanya mu nteko rusange z'abaturage ndi byabiteraga n'uko korona yari ituma tudahora turi benshi ariko tubagira inama tukabasaba ko igihe cyose yakodesheje inzu agomba kumvikana na nyir'inzu akamwishyura neza iyo binaniranwe rero akenshi ikintu gituma bahangana ni ubwishyu bw'inzu ubukode iyo atamwishyuye neza kandi nyir'inzu ari hakura tumusaba rero ko ahabwa priyave akayitanga iyo bidakunze rero n'ubundi twiyambaza inzego z'umutekano zikaduherekeza tugakora ibikorwa nk'ibi ngibi tukamukuramo kugira ngo n'undi nawe abone ubutabera undi si uko baba babuze ubushobozi hariho igihe bigira mu byabo bakanga kwishyura nyir'inzu hakabamo ibintu bimeze nko guhangana ntari hano biteganyijwe abantu nk'abo ngabo baba bashaka ku twebwe nk'ubuyobozi se ko ari ukunga no kujya inama bw'ibanze ni ukujya inama nk'aba bantu tukabagira inama kugira ngo babikore ku neza iyo byanze nyine niki ni igihano cy'uko umuntu aba amukuye mu nzu ku ngufu kandi ineza yarayanze ubutumwa dukomeza gutanga ni uko abaturage twese uwitwa ko ari umupanga igihenda abayemo kutumvikana na nyir'inzu akamusaba inzu ye igihenda amubwira ati ndayikeneye yabikora ku neza hatabaye kunanizanya kugira ngo nawe ibintu bye bitangirika cyangwa hakabamo n'izindi mbogamizi. Abapfumu ni kenshi cyane bagenda bakangisha ibikoresho bakoresha mu gupfumagura cyangwa se mu kuragura bamwe bakabafata nk'abarozi uyu w'amahembe yagize nk'ibikangisha aje kwanama ku gasozi nyamara ntiyagira n'umwe atera ubwoba ari naho aba baturage bavuze ko ngo akenshi usanga ngo baba bagira ngo biterere ubwoba gusa ku mupfumu wakangishaga amahembe ye ndetse n'ibindi araguze ariko bikaza gusorwa bigashyirwa ku gasozi n'inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi Kinyinya ni inkuru ya Janvier Kamanzi Semigabo mu ijwi rya Celestin Habirusha Amaboko BTN TV.